ni inama izwi ku izina rya African Region Mountain Forum yateguwe n'umuryango ARCOS wita ku bidukikije ku bufatanye na Ministeri y'ibidukikije mu Rwanda. Inama yafunguwe ku mugaragaro na Minisitiri Vincent Biruta iteraniyemo impuguke mu kubungabunga ibidukikije zo mu bihugu bisaga 30 byo muri Afurika zirimo kungurana ibitekerezo no gusangira ubunararibonye mu kubungabunga ibidukikije by'umwihariko imisozi. Bamwe mu bateraniye muri inama bavuga ko ari byinshi bikibangamiye ibidukikije, ingaruka zabyo zikagera ku buzima bw'abatuye isi n'iterambere ryabo muri rusange. There are a lot of challenges affecting mountain areas and mountain people in these days. Hari ibibazo bibangamiye uduce tw'imisozi n'abayituye muri iyi minsi. Ihindagurika ry'ikirere ni imbogamizi ikomeye kandi igira ingaruka ku bantu ku isi hose mu buryo butandukanye. Muri rusange navuga nko kubura ibyo kurya n'ubukene. Ni ikibazo kinini ariko turi hano kugira ngo turebe ko twahuriza hamwe imbaraga kugira ngo ibibazo by'imisozi byitabwe. Mountain issues, mountain peoples are represented at the international level. The environmental issues are worldwide. I know each country has got their own, but in Zambia, ibibazo by'ibidukikije biri hose ku isi. Gusa buri gihugu kigira ibyo cyihariye. Nko muri Zambia icyo navuga ni nko gutema ibiti hashakwa amakara. Gusa ariko hari ingamba leta yashyizeho zo kubungabunga ibidukikije mu cyerekezo 2015-2025. Dr. Kanyamibwa Sam umuyobozi mukuru wa ARCOS avuga ko iyi ari inama bungukiramo byinshi bishingiye ku gusangira ubunararibonye mu kubungabunga imisozi ndetse n'imyanzuro ifatirwamo ngo ikagera ku nzego zo hejuru zishinzwe ibidukikije muri Afurika no ku isi muri rusange. Inama ihuriyemo abantu bavuye mu bihugu bitanye byo muri Afurika kandi iyi nama igera ku myanzuro myinshi ishobora no kugera kure kuko ntago birangirira ha gusa nk'ubushize imyanzuro yagezweho yajyanywe ku rwego rwo hejuru muri Afurika mu nama y'abaminisitiri b'ibidukikije muri Afurika ku buryo iyi myanzuro ubu ngubu tuteganya kuzayijyanayo imyanzuro nanone twayijyanye mu nama y'isi yerekeye imihindukire y'ibirere ku buryo mbese Afurika nayo igira ijambo bitewe n'uko twasangiye tukareba uko ibintu bimeze tukabisangiza tukabigeza n'ahandi ibibazo bya Afurika bikagaragara ariko cyane cyane icyo iyi nama imaze n'uko abahari baba bafite ubumenyi baba bafite ubushobozi bafite ibyo bakoze baje gusangiza n'abandi. Avuga kandi ko imisozi ari ibigega by'amazi aya akaba ari ingenzi mu mibereho n'iterambere rya muntu ibishobora kugira ingaruka ikomeye ku buzima mu gihe imisozi itabungabunzwe uko bikwiye. Gakayire Raymond TV1.